Erwe ndahita Patito kuba naganira na Legend twasohoye ikiganiro turi kumwe atuganiriza urugendo rwe muri education ariko ubu ngubu tugeze mu indi kariyeri afite ndetse afite n'impamya bushobozi y'ubusifuzi nongeye kwakira kuri Razifa mu Kiziba. Naye ndabashimiye cyane ko mwongeye kunyakira. Ko none imyambaro wayihinduye nibyo umurimo werekeje amaboko ukana umwete. Yego. Ubwo rero nagombaga kuza mu mwenda w'umwuga nk'abasifuzi. Uri umusifuzi ufite impamya ufite certificate? Yego, twagize amahugurwa atandukanye ariko certificate ya nyuma sport twayiboneye ijyanye n'ibya arbitrage ku nkunga ya Barcelona. Niho twafatiye aya mahugurwa y'ubusifuzi mu myaka wa 2011 ariko muri za 2003 twaragize amahugurwa atandukanye y'ubusifuzi. Ku kibuga wabonye gute? Ndabona nta cyahindutse gikomeye cyane, umukungu mwinshi, ubundi babaye nk'aho bakiringaniza buhoro ariko n'ubundi iyo nkunga ya Barcelona niyo yasobaye nk'aho ikivugurura ya shape. Unyuma yaho wenda bagiye bavugura buhoro buhoro ariko byatangiye ku nkunga ya Barcelona. Umugabo na perezida wa Barcelona bora yigeze kuza gusura ibikorwa byari berekeje iyo nkunga, umugabo bita John Laporta. Kandi dushimire umugabo bita Emmanuel de Santos wari yoboye hasi, niwe wagiye muri mission yaragiye muri vacances ajya gukomanga mu Buraya, mu Bwongereza hose ndetse no muri za Espagne bamwemerera iyi nkunga. Iri firimbi wayifashe ryari umunsi wa mbere yinjira mu kibuga ugiye gutangira kariyeri? Ni kera ko mu 2003 ariko mu buryo buri professionnel ni nyuma y'amahugurwa nyuma ya 2010. Umwuga no hariya muri Amerika uragukomeza se? Nkukora bitari bya umwuga just fun ko ntabwo byahemba mu buryo byakubeshaho ko twe ikintu cyose urashyishyura. Rero niyo mpamvu ubona nambaye umupira wa United States. Dufashe zooming United States rifa. Umwambaro unageze ngo guri ari Kigali cyangwa wora usanga oya United States. Bisa neza cyane kabisa. Urakoze cyane. Neza kuza kureba bya bintu byawe wakoraga hano mu kibuga. Turabisubiramo niko bigize igice cy'umwuga. Usibye kuba yarabaye umurezi wacu afite undi mwuga akora ubusifuzi kandi abikora bikunze. Ejo twakoze Kigali ko nabonye abantu bari kinyotewe ikiganiro wakoze ati prefe wacu bamwe bakanyandikira bakinyishuza mu ko kanya nagiye kugishira kimaze kugira hafi abantu 300. Message yo gutanga nk'abana nagusanzwe bazi usifuriye bajoke usifuriye bakabushungu ubu n'abana batoya discipline yabo ishobora kuba iri hasi ariko kumunyamurwanda ndizera neza ko baza kubana aba president ama equipe babwira ko dikona abangaba ari abana biko kose ntabwo bazi uburyo district cyane byanze bikunze bagerageza kubahiriza amategeko y'umupira w'amaguru. Urumva ikintu ndakunda ko kwihanganira ni ikintu cya violence mu kibuga, kuba yakwangiriza mugenzi we akenshi nicyo umusifuzi aberaho kugira ngo arebe impande zombi zishaka kwangirizanya. Ibindi rero turabaha briefing mbere ko dutangira, twakabaye dutangiye mu minota 45 none baracyari kumanika kire ariko mu kanya ndabahamagara baze tubahe briefing mu buryo busanzwe twibutse akantu ka discipline. Muri discipline mu kibuga se ni icyo ukunda kwanga? Nk'uko nabivuze ni violence, kuba wakwangiriza mugenzi wawe icyo nicyo kintu cy'ingenzi gikomeye cyane. Uburinda amatimu yombi cyangwa se equipe zombi. Ubwo rero bisaba ko hakiri kare ko tuba twajana mu byishimo. Si byiza ko umupira warangira hari uwavunitse akaguru cyangwa hari uwangiritse. Ibi ngibi ni byose inkunga abantu bari gukora bari gushaka gutera ibi shampiyona kugira ngo n'ubundi tugarure abantu hamwe bagira amahoro bishime. Ubwo ntabwo umuntu yakwishima undi arwaye yavunitse akaguru. Ku makuru make mfite
nuko nawe uri muri bantu borugarije kino gikorwa cyo kuba mwatanga ino shampiyona igitekerezo cyavuye ibitekerezo biva n'ubundi kwa kundi abantu bacu twabasize bakiri nkuko ejo nabikubwiye muri impunzi twe twabaye bamwe bimukira kuko dufite ubwene gihugu bw'ibindi bihugu turabimukira ariko kuba bamaze kuva mu yindi wagiye mu yindi stati ntabwo bikuraho kwibagirwa bose wibagirwa abo washize dusangiye byose dusangiye umuco dusangiye bwa buzima abana banjye ejo biriwe bageze mu nkambi uko biri kose bararebye bo bashobora kuba batamara iminsi ibiri bitewe n'ubuzima batamenyereye ariko ngewe umukungu hari umbwiye ngo ndakoresha agapfukamunwa gatuma umukungu ntakiri ubuntu agapfukamunwa muri maso mu kibuga ni umuntu warumwe ntabwo witwaza agapfukamunwa ikibuga kimeze nabi ndabatoya umukungu ndawumenyereye ni bwa buzima rero bwacu turi bamwe bona nubwo ubu dusigaye tuba ahantu hatandukanye ariko ubuzima ni bamwe ni bumwe duhuje amateka kandi dusangiye byose refa ndagushimiye murakoze cyane tuduhereze umwanya n'umwanya mutoya mufite mutangize match hanyuma ibindi nanjye nshimira ibikorwa byanyu nabyo bigize siporo bigize ibyishimo muri rubanda urabona ko n'icyo nabivuzeho cyo bita hopeless abantu bitagira icyizere ni nayo mpamvu hano twarakubitaga tukuzura ariko urabona ko ari bakeya wenda baraza bihoro buhoro tubashimiye kandi muze kugira murakoze n'abaterankunga birushanwa turagira ngo tubibutse yuko ikintu cya mbere nk'uko na za match za mbere zabaye ni discipline no kugira ngo abantu bishime ntabwo umuntu yakwishima yavunnye mugenzi we ari mu bitaro sibyo icyo nicyo kintu mugomba gushyira mu mutwe kwishima ntuvuge ngo wenda ngo turi kugira ngo dutsinde ejo tuzabona igikombe ibyo bintu rwose ntabwo ari ubusirimu sibyo abenshi ndabona muri abana ntabwo ngenda strict cyane sibyo ntabwo nyangira amanyanga urabyumva ikindi kandi ndi mu batera inkunga ntabwo rero ntumve ngo naraturebe cyangwa babyita kunyamba ngo yabereye bariya no mwese aruwenzi se sibyo ndi kubona umweru n'umukara sibyo mugire discipline ikintu cya mbere ni ugushimisha inkambi namwe ubwanyu mugatahana ibyishimo ikintu rero ndashobora kubaho mu misifure yanjye no mu mikorere yanjye sinyangira amanyanga sibyo mugerageze mugire fair play niba unkurikire discipline ikintu gikomeye cyane nongere mbibwire nitwa Bahati Kazungu Jonas uriya munyamakuru ndashobora kuba atanzi ari kubabwira izina ritari mu byangombwa nitwa Bahati Kazungu Jonas izina rya Gakine ni akazina kari aho urumva wasifuranye na gasore nasifuranye n'umugabo bityo rero ndagira ngo tuze kugira umukino mwiza ikindi kandi mukurikire sifure cyane sibyo niba ngusifuye ntabwo nkunda umuntu ngaragariza ko usibye namwe n'abandi bose ntabwo ndi umucancuro sibyo turi mu byacu naho nsifuye ahandi hose nsifura n'abandi b'abanyamahanga tudahuza ururimi kandi tukumvikana mwebwe rero duhuje urumva ko byoroshye cyane mugire amahirwe turaha abayobozi batange briefing y'irushanwa na perezida ari hano kugira ngo mu kanya saa 9 dutangire umukino murakoze protokole y'amashyi ntabwo ari ngombwa njyewe muraho amakuru yanyu ntabwo wenda twavuga byinshi ko mu kanya abaturage nibamara kuhagera niho wenda turatanga message ariko icyo nabasaba n'ubundi ni ukujya muri discipline nk'uko Kazungu amaze kubibabwira nivuga ngo intego yacu ni ukugira ngo hagaragare ikipe ishoboye siko bimeze kandi niba bitangiye ucya bwa mbere ni ukuvuga ngo kuzagera igihe muzagera ku irushanwa rya nyuma musoje hari ibihembo bizaba bihari hari ubwo mbeshyera ubwo rero mwebwe icyo nabifuriza ni uko buri wese yahatana agerageza kugira ngo azagere ku cyiciro cya nyuma icyo mbasabye rero mu gutangira guhatana bifurije amahirwe masa mwese ntabwo ndavuga ngo ndatoranya nde mwese mbifurije amahirwe gusa icyo mbasabye cya mbere nyabuna twese turabavandimwe mugiye gukina
mukine muzi ko muri abavandimwe kandi mushyiramo discipline, ntabwo burya kuvunana ntabwo ari ko kugaragaza ko wakinye neza. Icyo mbasabye n'ubundi ni uko mwashyiramo courage kugira ngo turebe abashoboye kurusha abandi. Murakoze. Ngenda bifuriza amahirwe masa quel meilleur gagne. Ibindi turabivuga muri half time. Abantu bose bahari, impamvu ziri rushanwa tuhateguye ndetse n'impamvu bakuru banyu abavandimwe banyu bishize hamwe ngo bashyigikire iri rushanwa ryo mu biruhuko. Reka rero tugire ubuzima buzima ufite icyizere cy'ejo hazaza binyuze muri siporo. Siporo ituma umuntu agira ubuzima buzima. Siporo ituma umuntu agira icyizere cy'ejo hazaza. Twese duhatane tugamije intsinzi, bitarimo kuvunana, bitarimo kurwana, ahubwo birimo ikinyabupfura cy'abasportif. Ibindi turabiganira muri half time. uyu musaza mutacomba niba atazigaba kalifan mu buzima bwa buri munsi. Ishiye birasanzwe n'abintu byinshi cyane, sinzi wenda niba ari impinduka mwana, ariko turasaba kugira ngo batuzanire liste kugira ngo tuze gusoma ubanza no mu kibuga. Ariko turabwira bamwita minisita Pat alias Kazungu. Bamwita minisita referee alias Bahati Kazungu. Bahati Kazungu obita ibintu zira bikujye Arsene ugigerekaho minisita hali kumara z'umusaza witwa Ruhanga kugira federation muze baramuze niyo mpamvu harimo rero byibuze iraza kuduhereza iyo shusho SR selection y'ikipe uzakira mu kipe y'igihugu mu kapingambi simbizi. Reka turebe ko biza kubaza umusifuzi na directeur technique amubona mu mitero Ruhanga bamwita Freddy, directeur technique Freddy. Ndabona yambaye ingofero kabisa n'ikabutura ameze neza cyane, yambaye Kufra kaya, kufra kabisa. Umusore bita Pichu muramuzi, yakiranye n'abanizigiye. Pichu nawe ntabwo nyasaza, aza kwibaruka umwana w'umuhungu ejo mutsindeze. Niba mutabizi ariko mubimenyereza cyane, abagenda gushaka igikoma mu gisaki hakiri kare. Ntabwo biranze. Reka turebe hanze mupira ku ikipe. Pule ya mbere ni pule A ni pule ya mbere ko byitwa mu Kinyarwanda ku batazi pule A. Reka tubabwire bahita Tove Nyaruyaga Ereza Feneke Eve Kiyovu murayizi ikipe y'umujyi Kiyovu tagisinze kunera bigenje bamwita Ntwari Polo Dibala yaraje kubivangavanga. Bahita Kiyovu FC Eto Ereza Feneke Eve Nyaruyaga. Reba pool B pool B cyase reba katurebe hagati mu kibuga aramucenze neza cyane gishyushya igitego k'abahungu cyane. Pastor New Life nayo yabakaniye cyane. Niko kuva cyane kabisa. Reka turebe nimero ni Ansaba Jacques, nimero kabiri Tuyishimire Emmanuel, nimero gatatu Bikorimana Emi. Baba chunguzi reka turebe kudufasha. Nimero 4 akazamo Cyuzuzo Espoir muramuzi. Murumuna wakanda murumuna wa Cyuzuzo Espoir